twabibabwiye ko tuza kwakira Israel Mbonyi muri aya makuru mwabyumvise dutangira ko yahageze hageze kare ubona tugiye kwinjira noho mu kiganiro nyirizina Mbonyi kazi na none murakoze cyane indirimbo ukunda kugira ngo tuyinjiremo cyane ni iyihe sitwa sinzibagirwa ngaho tugende Hega sitwe twe nyine twuzuye uyu munezero hariyo n'abandi benshi badafite uko babivuga ineza yawe nyinshi yamenyekanye ku isi yose kwibuko iwacu naho bararirimba baranezerewe n'ingerayo nzababwira ya mirimo nzaririmba rwarukundo wanyeretse nk'uko iminsi hayi sinzibagirwa indirimbo sinzibagirwa hari n'abari bayidusabye bari mu bihugu bitandukanye bavuga ati uze kuyituririmbira Mbonyi ubundi amazina yawe yose ni Israel Mbonyi cyangwa harandi amazina yanjye ni Israel Mbonyi cyambo Mbonyi cyambo ubundi umaze igihe kingana iki muri umwuga w'ubuhanzi mu byukuri ntangira kuririmba career solo maze imyaka itandatu ariko ubundi narimbaga mu makorali nari umucuranzi mu rusengero ni ya myaka umuntu amare nyine arimo arishakisha ariko hashize imyaka myinshi umaze imyaka usohora indirimbo ya mbere wisohoye uri hehe indirimbo ya mbere nayisohoye ndi mu Buhinde indirimbo ya mbere avuga ngo amaraso yanywe y'urubanza nayisohoye ndi mu Buhinde nanagiye kwiga muri 2014 byagenze bite kuko abantu barabyibazaho kuko wari wagiye mu Buhinde ugiye kwiga abantu batazi yuko ushobora guhanga ariko iyo ndirimbo urayihanga urayohereza kuko ku buryo wanagarutse usanga waramamaye cyane byagenze bite icyo gihe kugira ngo uhange muri ubwo buryo navuye hano nifite icyifuzo cyo gusohora indirimbo ariko kubera ubushobozi simbibashe none ndangije ngeze mu Buhinde hari igihe twagize tutaratinyira ishuri cyagiye abantu abagikora ama inscription akiyandikisha ku ishuri cyagiye rero nibwo nanditse indirimbo nyinshi noneho nyuma nza guhura n'umuvandimwe witwa Bruce nsangazi utuntu dukeya kuri production ku bintu byanjye na studio then turicara turazikora nuko twazikoze mu byukuri ariko twazikoze tutabyitayeho twazikoreye muri room ahantu hari igikoni batakoreshaga ndashyiraho ka laptop gatoya turarekodinga na soundproof na studio nimwe yari hari turangije turazisharinga mu banyeshuri barazikunda cyane nubwo rero umunsi umwe mbyutse ndicura nsanga abantu bose bazimenye uracyayibuka iyo wahereho yego icurangaho gato twumve iravuga ngo amaraso yamenetse yanyweho banza yaramboye ndaririmba kuko nzi yuko yambabariye iyo niyo wahereyeho uyihanga uri umunyeshuri mu Buhinde iza mu Rwanda uramamara cyane noneho urugendo rwabaye uruhe muri ubwo buzima wari urimo kugera no mu Rwanda urugendo rwawe rwagenze rute muri rusange kugira ngo uburiyaho uri kuri ubu ngubu urebye mvunaguye muri make nakoze album yose iyo ni twabanjije ko nakoze indirimbo nyinshi ari uza number 1 ku migezi y'Ibaburoni zirazo turazisohora none ngiyewe nigaga pharmacy mitanzi ha ku masede abanyeshuri batangira kuzicuranga ndanabyibagirwa ko bose ari ibintu naririmbye ko ari ibintu by'igitangaza numva nisubira ku ishuri ndika none ndangije najye mu hostel y'abanyeshuri twigana nkabona barimo barazicuranga guhera ku muryango wa mirugero kwa nyuma nkagira nuko wenda bamenye ko mpari nyuma bakambwira ati rindi ndirimbo zo twirwa tuzicuranga barazikunze niwe rero batangiye kuzohereza abantu ani Kigali mafami yabo abavandimwe inshuti nyuma rero nkabona ku ma Facebook aho n'uri kwandika uyu muntu ninde kuri YouTube si wowe wumva gumeze ute nge nabonaga babyandika ugeze mu Rwanda wowe wumvise umeze ute yose azaza ndirimbo zaho ugeze mu Rwanda naratangaye naratunguwe ariko numva nshimye Imana niki cyahise kikuzamo ako kanya nagize ubwoba ko nabonaga ari ibintu ntazi bidasanzwe numva ngize ubwoba mu byukuri ntacyo natekereje numvishe gusanya mbaye ngize ubwoba cyane ko none ngari ibintu binini binguyeho ntazi niki cyaguhaye imbaraga zo gukomeza nubwo warufite ubwoba ni family yanjye yaransupportinze baranyigisha ndetse na nitori yanjye bambwira ko ngomba kubibamo neza kandi nkaririmba nkurikiza inama zabo ndanasenga
mbona birakunze. Kuki wagize umuhamagaro wo kuririmba indirimbo zo kuramya Imana kubera iki wenda hataje ikindi kintu? Ni byo nakuriyemo, navutse mu muryango w'abantu bakunda Imana, bantuza gukunda Imana, bantuza kuyikorera, kuririmba, nabaye no mu makorali cyane. Urebye ni niyo background mfite cyane iruta ibindi. Ibindi nabyo byajyaga biza ariko nkarimba indirimbo zimeze nka gospel iri urban y'amahoro y'ubumwe yo gukunda igihugu, ibintu nk'ibyo niyo gospel nagiraga, ariko ibindi ntabwo nabibayemo cyane. Ni iki cyakugoye muri uru rugendo? Muri urugendo nagowe no kuba urugero rw'abantu benshi, no kuba ikiganiro mu bantu, kwa kundi ubona abantu bose warabaye subject ku kintu runaka, kutagira ubuzima buri privé, ukumva ibintu byawe byose buri wese afiteho opinion, buri wese arashaka kugira icyo avuga ku buzima bwawe, byarangoye cyane. Noneho tuvuge ko muri urwo rugendo rwose ni iki wungukiyemo nka Israel Mbonyi ushobora gushimira Imana kuri ubu ngubu, wenda nanjye nkoresha iryo jambo mbijyanye mu kurama? Mu by'ukuri ni byose ningukiyemo, byose ningukiyemo, inshuti ningukiyemo, ubuzima bushya ntarimenyereye ningukiyemo, opportunities, ariko cyane cyane nagiye mbona abantu bampa ubuhamya, bambwira ko bakize imitima kubera ibikorwa nakoze. Hari umuntu wigeze kumbwira ukuntu yari agiye kwiyahura, then yumva indirimbo zanjye ziramutabara, zituma yongera kuba umuntu. Urumva nk'icyo kintu mu by'ukuri numva ari ikintu kidasanzwe, nibaza ko hari byinshi, ariko navuga byose urebye wundi uyu munsi mbikesha kuba ndirimbira Imana. Mbikesha kuba uririmbira Imana. Icyo rero kikomeje, kuko waravuze ko n'ubundi abantu bafite ijambo kuriwe kuri ubu ngubu bitewe ariko mu buhanzi. Uyu witwa Olivier Shimwe yagize ati mumbarize igihe yaba yariyumvisemo impano yo guhanga, ese ni icyo akunda mu buzima busanzwe mu rusange? Ni ibindi bitekerezo byadukurikiye. Yego, igihe numvishemo hano numvishemo kera, ariko ndibuka ko nigaga numvishemo ntangira gucuranga, niga nko mu wa gatatu primaire gutyo, nibwo natangiye kwiga ibintu byo gucuranga, nibwo numvaga ntangira kwandika uturirimbo nka duwa korali muri Sunday school. Nicyo gihe numvaga bije, ariko mfata umurongo wo kuririmba icyo gihe nari maze kuba mukuru ntangiye university. Israel, abantu bakuzi nk'umuntu witonda, nk'umuntu ucecetse, uhuza gute ubukristo n'ubwamamare kuri ubwo kumeza? Ubwamamare rwose n'ubwamamare, waba umukristo waba utari umukristo byose birasa, ariko kubihuza nibaza ko you have to be who you are. Nuko nahoze na mbere hose, mbere yuko mba umuririmbyi, niba witonda ugumana iyo mico yawe, ntago fame ikwiye kuguhindura. Kwiguhinduye utangira ku actinga mu buryo buri weird, sinzi mu Kinyarwanda, mu buryo mbese butari bwiza, ariko iyo ubaye wowe ugakomeza kuba uwari uri we, birakunda, bigenda neza. Muri urugero nta gishuko yigeze uhura munacyo? Ni byinshi cyane, hari ibishuko byinshi bihari, ibintu bimwe bishobora no kubuza gukorera Imana, ariko nyine uratambuka, urahunga. Ubigenza gute? Urirukanka ugahunga, iyo ubonye ko ari ibishuko nyine urahunga. Mbonyi, uri umuhanzi watoranyijwe nk'umuhanzi ubimburiye abandi kujya muri Israel muri gahunda ya Twende Jerusalemu. Iyi gahunda igeze he, kuko abantu barabyibaza cyane? Gahunda iracyahari, ariko kubera nk'uko twese tubizi COVID-19, habayeho kwimura igihe, habayeho kubyimura gato, tuzageze inyuma kuko baracyari gukingira abantu haba mu Rwanda ndetse no muri Israel. Ubu ngubu naho ibitaramo ntabwo byemewe, igihe rero bazaba barangije tuzahita tugenda. Uzagenda wenyine? Oya, nzagenda na timu yose, nzagenda n'abantu bagera muri 20. Hari umuntu wese yategereza ngo uzaba ugiye gukora iki? Nzaba ngiye kuririmba, nzaba ngiye gukora ibitaramo ndetse no gusura abandi bahanzi bari hariya, no kureba no gukora tour ijyanye na n'umurimo nkora wo kuririmba, gusura ahantu henshi hatandukanye, ha milieu touristique yo muri Israel, ha gikristu ndetse n'ahandi muri rusange. Noneho gahunda yawe iteye ite mu bijyanye no gukomeza guteza imbere umuziki wawe, yaba guhanga ibishya ndetse n'ibindi bikorwa? Yes, mfite ibitaramo ndimo ndategura, mu gihe COVID izaba itwemereye cyangwa igihe bazaba barangije gukingira abantu, ubuzima bwaragarutse. Mfite ibitaramo ndi gutegura, mfite album nshyashya ndi gusoza, mfite n'indirimbo nshyashya yitwa Baho nasohoye, ngira ngo imaze ibyumweru bike hanze, kandi ndashimira abantu bose barimo baranyereka urukundo bayikunze. Gahunda rero mfite nyamukuru ni ugutarama, ndetse mfite na gahunda yo kwagura uyu murimo nkaririmba mu zindi ndimi, kugira ngo numvikane
ubutumwa butangwe mu mahanga. Ngarakoze cyane dusoza mu masegonda 30 haro wigeze kutubaza ati mbo Israel Mbonyi n'umusore abandi bahanzi bari kugira icyo bibwira bagashaka ati muze kumutubariza gahunda y'ukomeje. Nanjye nivuba cyane aza buri ku wa gatandatu kandi ntabwo bizarenga imyaka 10. Umerte arakabaza kama se kufite? Umerte? Arakabaza ku twagiye tubona abahanzi bava kuririmba gospel bakaririmba indirimbo zisanzwe, abaririmba indirimbo zisanzwe bakaririmba gospel. Ujye ubitekereza ko ushobora kuzahindura cyangwa wafashe umurongo byarangiye? Nafashe umurongo byararangiye, nzakorera Imana, nzakomeza indirimbo Imana n'abandi rwose, indirimbo baririmba ni nziza kandi anabashyira ngira n'inshuti nyinshi ziririmba indirimbo zisanzwe, ariko ngiye numva mu hamagaro cyane wo kuririmba indirimbo z'Imana. Noneho dusoza mu masegonda 20 dusigaranye, wenda wongera ushyireho indirimbo ukuntu. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe mu rwibutso ko yadutahuye. Mbonyi urakoze cyane. Murakoze cyane bari. Kandi tukwifurije amahirwe masa mu mirimo yawe yose, mu bikorwa uteganya byose. Ishya nihirwe. Murakoze arabiye, turabakunda kandi Imana ibahe umugisha n'amakudushye.